kuko mubireba hano haje abantu batari bake kandi baturutse mu bihugu bitandukanye haje abantu b'impunzi b'abanyarwanda impunzi z'abakongomani impunzi z'abarundi bose baje kuvuga bati ubwicanyi bukorerwa abantu bo mu birere by'ibiyaga bigari ntibukwiriye gukomeza baravuga bati Kagame na guverinoma ayoboye bagomba kurekeraho ibikorwa byabo by'ubwicanyi posta zanditswe ziriho amafoto y'umwicanyi Kagame ziriho amafoto y'umwicanyi Kagame afashe ndemeze nk'amaraso ziriho amafoto y'umwicanyi Kagame yanditse ngo is a mass murderer is a killer ibyo yanditseho bimeze n'ibindi bimeze nka gutyo hari kandi na za posta zanditseho Kabila must go hamwe n'izindi mbona zanditseho ibintu bijyanye no kwamaganya Perezida Mugabe kimwe no kwamagana Perezida Lungu wa muri Zambia aha rero biragaragara ko abantu bo muri Afurika bifatanyije mu kwamagana leadership idahwihwitse y'aba Perezida n'abayobozi ba Afurika mu gihe kiri imbere haraza gutangwa memorandum isobanura ikibazo cyacu cyane cyane ku bantu bo mu biyaga bigari ngo n'u Rwanda u Burundi na Democratic Republic of Congo ubwo irahabwa umuntu uhagarariye World Economic Forum ariyo nama yadutumye duteranira aha ngaha ubwo ibindi turamumenyeshwa nyuma ukomere kandi